umubano wari wose haba mu rukundo wo mu muryango cyangwa so mu bucuti busanzwe itandukaniro riri hagati y'abantu ntabwo rijya bibura iri tandukaniro rishobora kuba ku muco w'abantu indangagaciro zabo imyidagaduro cyangwa se uburyo bwo kuvugana nubwo rimwe na rimwe aya matandukaniro ashobora guteza amakimbirane nanone ashobora kugira uruhare rukomeye cyane mu gusabagiza umubano ukaba inzira nziza yo gukura ndetse no kumva neza uko mugenzi wawe abona ibintu guhesha agaciro ndetse no kumenya itandukaniro ni ingenzi cyane mu kubaka umubano uzira amakemwa urambye kandi ushimishije ndabasuje kandi bahikaze mu kiganiro cyacu ruganze gitambukano kuri M250 TV mu kiganiro cy'umunsi wa none turavuga akamaro ko guha agaciro itandukaniro mu mubano wari wose waba urimo cyane cyane w'urukundo ndetse n'uburyo bwo kurikoresha neza ndetse n'inyungu bifite mu gukomeza ubusabane hagati yanyu nyine mwebwe mukundana ngewe kusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist Bikers reka noneho turebere hamwe akamaro ko guha agaciro itandukaniro hagati yawe n'uwo mukundana guteza imbere icyubahiro cyuzuye burya kumva ndetse no guha agaciro itandukaniro ryanyu bituma habaho icyubahiro hagati y'abashakanye cyangwa se nyine abagiranye umubano runaka iyo umuntu asobanukiwe neza ako mugenzi we afite uburyo bwe bwihariye bwo kubonamo ibintu abamweretse icyubahiro gikwiye kubw'umwihariko we iki cyubahiro rero cyuzuye niwo musingi w'umubano mwiza ushobora kugirana n'uwo muntu nyine weretse icyo cyubahiro cyangwa se wakiriye bitewe n'uko yumva ibintu mu buryo bwe kunoza uburyo bwo kuvugana nabyo ni byiza bituruka mu kwakira uko umuntu yumva ibintu cyangwa se nyine itandukaniro riri hagati yawe na runaka kumenya ko hari itandukaniro hagati y'abantu bifasha mu kugirana ibiganiro birambuye kandi bisobanutse ibi ngibi biganisha cyane ku gutandukanya neza ibyifuzo by'umuntu imyemerere ndetse n'indangagaciro ze bikaba byarinda ko byitiranwa no kutumvikana bityo bikavamo umubano urimo ituze kandi ushimishije guteza imbere gukura ku giti cya buri muntu buryo itandukanye tuma umuntu ava mu buco busanzwe maze akamenya uburyo bushya bwo gutekereza ndetse no kwitwara ibi ngibi bigira uruhare rukomeye mu iterambere ry'umuntu ku giti cye uko yiga byinshi ku bandi ndetse akaba hashakisha gukura ndetse no kwiyubaka bihoraho ushobora kuba utangiye kwibaza ute se ni gute nakwakira mugenzi wanjye tutumva ibintu kimwe cyangwa se dutandukanyije imyumvire reka turebere hamwe uburyo bwo kwakira itandukaniro burya kumva neza mugenzi wawe ni intambwe ya mbere ushobora gutera kumva neza ibyo mugenzi wawe avuga ni kimwe mu by'ingenzi cyane mu guha agaciro itandukaniro ibi ngibi bisaba guha uwo muvugana umwanya uhagije ukamwumva neza utamucira urubanza cyangwa se ngo umubangamire kumva neza bifasha kumva imvo n'imvano y'ibyo atekereza byose ndetse n'uburyo abonamo ibintu kugira ubumenyi kandi bugari ni ikintu cy'ingenzi cyagufasha burya kugira ubumenyi bugari bisobanuye kwemera kwiga ndetse no gushyira mu bikorwa ibitekerezo bya bagenzi bawe nubwo bishobora kuba bitandukanye n'ibyawe kwakira buryo itandukaniro udatinya hatarimo gushidikanya bifasha cyane mu kugirana ibiganiro byiza ndetse no guhuza ubushake kugira impuhwe nacyo ni ikintu cy'ingenzi abantu bakangurirwa gukora kugira ngo babashe kwakira bagenzi babo impuhwe ni ubushobozi bwo kwinjira mu byiyumvo bya mugenzi wawe cyangwa se by'umuntu kugira ngo wumve neza uko yifashe mbese ukishyira mu mwanya burya gukoresha uburyo bw'impuhwe cyangwa se empathy bigufasha gushima uburyo bwihariye mugenzi wawe abonamo ibintu bikagufasha kandi gukemura amakimbirane ndetse no guhuza ibyiyumvo igihe habaye ingorane kwizihiza itandukaniro nayo ni ikintu cy'ingenzi cyagufasha kwakira itandukaniro ryawe hagati yawe n'undi muntu aho gusa kwemera itandukaniro aho ugirwa inama yo kurisaba cyangwa se nyine kuribona ndetse ukarangwa n'ibyishimo kubera umwihariko mugenzi wawe azana mu mubano wanyu ibi ngibi birimo gukora hamwe imihango cyangwa se ibyo buri wese yishimira gushaka ibikorwa bishya mwakora cyangwa se gusa gushimira ibigize umwihariko we ikindi kintu cy'ingenzi ni ugusuzuma ibyo muhuriyeho
nubwo guha agaciro itandukanira ari ingenzi cyane nk'uko iki kiganiro kiri kubivugaho nanone ni byiza gushakisha ibyo mwembi muhuriyeho mugomba kumva indangagaciro muhuriyeho ibyifuzo ndetse n'intego zishobora kuba ishingiro ry'umubano wanyu mwaba muhuriyeho kumenya neza ibyo muhuriyeho ndetse no guha agaciro itandukaniro byombi byongera ubusabane bwanyu hari inyungu rero zo guha agaciro itandukaniro gukomeza umubano na kamaro ka mbere burya guha agaciro itandukaniro bituma umubano ukomera kuko bitera umubano wimbitse hagati y'ababana bigufasha cyane kubaka umubano ushingiye ku kwemera ndetse no kubahana bityo bigatuma umubano uhoraho igihe kirekire urukundo rukarushaho kumera neza guteza imbere imibanire yimbitse mu byiyumvo emotional intimacy nako nakamaro gakomeye gaturuka mu kwakira itandukaniro riri hagati yawe n'uwo mukundana y'abantu bumva neza ko bakiriwe burya kandi bahawe agaciro uko bari imibanire yo ku rwego rwo hejuru irushaho gukomera iyo mibanire iterwa no kumva kuri kumwe n'umufasha wawe cyangwa se umukunzi wawe bigatuma umubano urangwa n'ibyishimo byinshi kunoza uburyo bwo gukemura ibibazo iyo mugenzi wawe afite uburyo bwe bwo kubonamo ibintu bimuha ubushobozi buhambaye bwo gushaka ibisubizo byihariye ku bibazo nyine kubera ko ababona ibintu mu buryo butandukanye n'ubwawe bityo iyo mwembi mubona ibintu mu buryo butandukanye bivuze ko isoko y'ibisubizo bitandukanye ku bibazo byanyu bitandukanye nayo yiyongera kwakira imyumvire itandukanye bituma mwirinda guhangana mu gukemura ibibazo bigatuma umubano wanyu urushaho gukomera kandi kamaro no kwigiranaho mu buryo buziguye burya guha agaciro itandukaniro bituma abantu bigiranaho burya bashakanye bigira ku burambe n'imitekerereze y'abandi bikaba byabagura mu bitekerezo uku guhererekanya ibitekerezo rero n'ubwenge bihoraho byongerera umubano ubukungu bukomeye urukundo rwanyu rugasagamba ndimo gana ku musozo burya guhesha agaciro itandukaniro mu mubano ni ingenzi cyane mu kubaka ubusabane bukomeye buzira amakemwa kandi bushimishije ibyo ngibyo bigerwaho mu buryo bw'imikoranire ishingiye ku cyubahiro kumva neza ndetse no gutuma buri wese akura ku giti cye kwakira itandukaniro binyuze mu kumva neza kumva uko mugenzi wawe abona ibintu gushyira mu bikorwa impuhwe ndetse no gushaka ibyo muhuriyeho si ibyo kongera imbaraga gusa mu mubano ahubwo binongera ubusabane mu byiyumvo bikanoza uburyo bwo gukemura ibibazo n'amakimbirane ndetse bigaha umutekano buri wese mu mubano muri ino si dutuye aho ubutandukane bw'abantu buhabwa agaciro kumenya uburyo bwo guha agaciro ndetse no kwizihiza itandukaniro mu mibanire n'ubumenyi bw'ingirakamaro cyane bushobora gutuma ubuzima bwacu ndetse n'imibanire byacu birushaho kuba byiza iki ni ikiganiro Ruganzi niba wagikunze kura like kora subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho dufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo bimenye ndetse twaguke ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere ibya mu mibanire cyangwa se ku buzima bwo mu mutwe muri rusange ukeneye kuvugana n'umutherapist ushobora kutwandikira unyuze kuri adresse tuba twatanze aho munsi ushobora kandi kudusangiza igitekerezo inyunganizi cyangwa ikibazo unyuze muri comment byose turahari kugira ngo tubafashe njye wakusanyirije ibi ngibi kandi wabibagezagaho ndi Muhire psychologist ikiganiro Ruganzi cyo nakagaruka naho ubutaha ciao ciao.